mu moko ya Kongo kiriya kintu cyo kurya abantu kivahe? ni kurya abantu ni nk'uko bya barya bintu byo gutera umuntu amabuye mukamwica mukotsa mukarya mukifotoza n'ikwanga biriya bintu bivahe ubundi? kugira ngo ibyo kurya abantu hariho ubwoko muri Kongo busanzwe burya abantu. ibyo kurya abantu byo ni ibintu kuri jyewe the full dominance nuko yenda uyu muntu niba anashoboye kumufunga yenda tuvuge mbaye the highest criminal ndamwishe mu buryo bubi, ariko jye wamuriye uriya ndamwambura ubumuntu bigaragare ko aribyo uba ufite se. erega ikibazo ni uko urimo wishyira mu mwanya w'abo bantu ukabagira abantu kandi batakiri bo. nakubwiye ngo ni abantu, we ntabwo ari abantu. muri psychology of law hari ibintu bavuga ngo the society has criminals they deserve, kuko baba criminals bavuka muri ya society. Tekereza ko twashobora kubica iyo mitegekere. iyo bavuze ngo society ifite criminals deservinga, ni ukubera ko society ukomeza kugaragara utanga ibitekerezo ku Rwanda, kuri Kongo ndetse no mu biyaga bigari. Utekereza iki ku gihugu cy'u Burundi? igihugu cy'u Burundi ni kimwe mu bihugu byagize ibyago muri iyi myaka ya vuba, kuko abantu bakiyobora ntabwo ubona ko bakifuriza amahoro, mu gihe abandi uravuga sendede cyane ntibifuriza Uburundi amahoro. igihe iyo ubonye abandi iyo statement irimo gushyira mu bibazo, ubu sendede ntabwo yifuriza Uburundi amahoro, keretse niba Uburundi bivuga igice kimwe cy'abaturage babo. ariko niba bisobanureho ibyo, none se nicyo cyatumye basanga abantu mu mazu bakica abagore bakica abana babahora ubwoko bakomokamo. aho ngaho niho hari ikibazo. bica ubuhe bwoko? bica abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi. ntabwo ari ibanga, ntabwo ari ibanga. ntabwo ari ibanga. abantu se agatsiko k'abasirikare bageragezaga gukora kudeta bari Abatutsi. nyine aho niho hari ikibazo. iyo baza kuba ari Abatutsi wari kuvuga ko babahoye bene wabo, ariko igihe cyose iyo babonye impamvu, none se aho gukemura impamvu ya politike birara mu baturage. nibyo byabaye mu Rwanda muri 1994. uyu munsi ujya wumva isi yose birirwa bandika ibintu by'ibinyoma ngo ubu bwicanyi bwakorewe jenoside yakorewe Abatutsi ngo yakomotse ngo kwihanurwa ry'indege rya Perezida Habyarimana, nkaho Abatutsi bose bari bazi kurasa misile, bari bazifite. ejo bundi hariho twaganiriye igihugu cyose. noneho niyo mbare yakora kudeta atashobora kugera ku nshingano, bakirara mu baturage b'Abatutsi bakabica. ariko ikibabaje nta nubwo ari n'icyo ngicyo, ahubwo ikibabaje ni uko na cya gihugu witwa ngo wafashe biciye mu matora, nacyo no kugiteza imbere bikunanira ngo ushobore kurinda abaturage inzara, ushobore kurinda abaturage ubukene, ushobore guteza igihugu imbere, ushobore kubabonera ibyo bakenera by'ibanze birimo peteroli. ariko urabona nk'igihugu kidafite essence n'amazutu, nibura n'uwejeje n'ibira. kandi first lady wabo ejo bundi yari ari muri limuzine iva ya metero 2. none se iyo limuzine yari irimo Abarundi bangahe? Uburundi bufite ikibazo kandi bushyigikiye abateza umutekano muke w'u Rwanda nk'uko babivuze mu kizakibira. yego, the Congo the same. aba bantu bangira icyo u Rwanda. icyo kibazo nibo bagisubiza, bakureba ugenda bagahita bumva gusa barakwanze bagashinga imitwe. ku batazi u Rwanda n'ukuntu u Rwanda rukora, bibeshya ngo yuko ruyoborwa n'Abatutsi, nta kindi. ubona ruyoborwa n'abaki? njye mbona ruyoborwa n'Abanyarwanda bose. baravanze Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa bose. ibyo ari byo byose, uretse ko ari n'ibintu udashobora no guhita ubona, kuko mu by'ukuri abahanga mu bintu byo buretse ntabwo uri bumve igisubizo cya politike ngo nyemere. tubasuhuze
inshuti za One Nation Radio Rwanda. Ni radiyo televiziyo ikomanyije n'amashusho, ijwi rya diaspora y'u Rwanda. Uyu munsi nagize amahirwe yo kuganira n'umugabo mumenyereye, ariko nifuje ko igihe twiganirira, Maître Gasominari. Ni umugabo tumaranye igihe ariko tutaziranye cyane, ariko tuziranye mu bintu by'akazi no mu bintu by'ibiganiro nk'ibi ngibi dukora twese mu rwego rwo gutanga umusanzu wacu mu kubaka igihugu. Uyu munsi nkaba nifuza ko tukaganira ku buzima bwe, tukaganira ku buzima bw'igihugu, ibiyaga bigari, ndetse n'uko abona ejo hazaza h'ibiyaga bigari. Ndetse cyane cyane turagera no muri Pan-Africanism, turebe icyo twakora kugira ngo Afurika ibe imwe kandi Afurika ishobore guhahirana birushijeho, ndetse dushobore kwishakira umuti w'ibisubizo by'ibibazo dufite. Turabakiriye, munyemerere, na Peter abimfashijemo, munyemerere twakire Maître Gasominari. Maître Gasominari, karibu cyane. Murakoze cyane. Nishimiye kukwakira. Ubundi iyo mvuze Maître Gasominari ni nde? Kuko hari uwo tubona, buri muntu wese aramubona, ariko urinda amateka yawe ni ayahe, wavukiye? Murakoze. Maître Gasominari nk'uko mubivuze, nitwa Gasominari Jean Baptiste, ndi umunyamategeko, ngira ngo niyo mpamvu anyita Maître Gasominari. Navukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu burasirazuba bwayo, muri teritwari ya Walikale. Walikale hariya? Walikale hariya rwose. Noneho bafashe ejo bundi, M23 yafashe hitwa, bashobora kuba bafite defense mu isambu ya data rwose. Reka? Kuko iwacu ni mu rubibi hagati ya teritwari ya Masisi na Walikale na Rucuru. Ni ahantu hitwa gute? Ni ahantu ubundi iwacu ku musozi w'iwacu hitwa Imurambi. Imurambi. Centre yaho ni Karembe. Karembe niyo M23 yafashe ejo bundi? Yego. Ubu bafashe iwanyu? Hariya niho navukiye, niho nakuriye, niho nize amashuri abanza, naho nize amashuri yisumbuye. Yego. Nahabaye kugera mfite imyaka hafi 17, nza kuhava nyuma ya 94, nza mu Rwanda, ni naho nize kaminuza, muri kaminuza y'u Rwanda. Nabanje kwiga mu ishami ry'itangazamakuru. Ngira ngo ndi intake ya mbere y'abantu bize itangazamakuru mu Rwanda. Nyuma ndangije kaminuza, nagiye gukora mu rukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda. Rwarusha? Oya, nabanje gukora i Kigali mu ishami rishinzwe iperereza imyaka 7. Ifite icyicaro hariya hano i Kigali kuri Hotel Amahoro. Hotel Amahoro hariya hamwe na Stade Amahoro. Yego. Hariya nahakoreye imyaka 7, ndi abo bita abafasha babashinzwe gukora iperereza. Nahamaze imyaka 7 nk'uko nari mbivuze. Nakoze hafi muri teams zose za investigations. Nahereye mu cyo twitaga military na paramilitary, mvuyemo njya muri government, hanyuma mvuye muri government njya muri local government, mvuye muri local government njya muri media, mvuye muri media njya muri militia. So ndumva arizo teams twari dufite mu gihe cy'imyaka 7. Kugera natangiye muri 2001 mu kwezi kwa 5, kugera mu kwezi kwa 12 muri 2008. Hanyuma 2009 nigeze kujya gukora muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igihe gito, nari mfite consultancy na UNDP. Nza kuvayo nanone barongera bampa akazi muri ya rukiko, ariko noneho Arusha.
Arusha ni ukuvuga ngo igihe nakoreraga i Kigali mu by'ukuri nakoraga mu bugenzacyaha ariko dukorana n'ubushinjacyaha kuko yari department imwe. Noneho ariko ngiye mu gukorera Arusha njya mu ishami ry'ubwanditsi bw'urukiko, aho nakoreraga mu ishami ryo guhindura indimi, naho nahakoze imyaka hafi 6 n'igice kuko natangiye muri 2010 kugera muri 2015 mu kwezi kwa 12 igihe urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda rwafunzwe. Mbere y'uko njya gukorera Arusha nibwo nari yenda nsubiye inyuma gato ntabwo nabibasobanuriye, kubera gukora mu rukiko byabaye ngombwa yuko njya kwiga amategeko. Nize amategeko rero nkora mu rukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda, ariko ndangije kwiga uyigira he? nigiye muri kaminuza ya Iniraq. Yego. Hanyuma ndangije kwiga amategeko, ntabwo yenda navuga ko nari maze kuyakunda birushijeho, ariko numvise nta kindi nakora. Nibwo nasabye kwinjira mu rugaga rw'abavoka, nkora ibizamini ndabitsinda. Twagombaga kurahira muri 2009 ariko hari ibibazo icyo gihe mu rugaga, ngira ngo murabyibuka, bakajya bagenda babyimura igihe hari ibintu by'amakimbirane y'ubuyobozi. Biza kurangira turahiye mu kwezi kwa 4 muri 2010. Nuvuga ngo ndi umwavoka kuva muri 2010 mu by'ukuri. So mvuye rero nagiye gukora mu rukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda Arusha, nari nsanzwe nkora umwuga w'ubwavoka mu Rwanda. So mvuyeyo nanone naragarutse nza gukomeza gukora umwuga wanjye w'ubwavoka, ariko ngira ngo no hari igihe gito nk'amezi 7 muri 2017 nigeze kujya gukora mu rukiko mpanabyaha mpuzamahanga ruriya rukorera he. Ariko yenda reka mivuge ubuzima bw'Uburaya bwarananiye, mpitamo gusezera ndagaruka nza gukomeza gukora umwuga wanjye ahangaha. Ubuzima bwakurariye gute? Ibyo ari byo byose byari bigoye, buriya hari ibintu tuba tutazi. Imyaka yose nari nkubwiye nari maze nkora, ntabwo ikibazo ntabwo ari icyo cyonyine. Hari uko nagombaga gutegura imanza naburanaga, hari uko nirirwaga mburana, hanyuma igihe unaniwe wiriwe uhagaze, utashye saa 11 watangiye mu gitondo, bikaba ngombwa yuko ugomba gutaha aho nta muntu ugufasha, ntawe muvugana, ugomba kwitekera. Ubuzima nabibonye nsanga ntabwo bihura, ndavuga nti ntabwo ari ubuzima. Muri make uvuze icyakuranije ukakigira nk'ibintu bibiri n'iki? Mu by'ukuri ntabwo bigize bibiri. Icya mbere ni uko nasanze nta kintu nunguka mu byo nakoraga. Ni ukuvuga ngo umwuga nakoraga wari umwuga nsanzwe nkora, nta kintu gishya nari nyunguka, navuga ngo nari ngiye gushaka experience. Ikindi urebye ukuntu ubuzima bw'Iburaya buhenda, mpereye nko ku nzu nabagamo, nabaga mu kantu nakwita agastudio, nishyuraga amayero 1,500, agastudio katangana na salle à manger y'iwanjye. Noneho hakiyongeraho n'uwo mu ruho uhoraho, noneho bigakubitana n'ibihe by'imbeho bidasanzwe, ariko noneho wareba n'icyo ukorera mu by'ukuri ntukibone kigaragara. Ariko igikomeye ni uko ntabanaga n'umuryango, ugasanga ukavuga uti ndubatse, mfite abana 6. Ntabwo rero byari byoroshye yuko sinari ndi kurera abana. Mbese mu by'ukuri urebye ibyo nahombaga byari byinshi kuruta ibyo nari kunguka mu kazi. Niyo mpamvu nahisemo kukareka ngo nze nkomereze umwuga wanjye mu Rwanda. Ntekereza ko bamwe mu bavoka babonye akazi iraheba, ukumva ko bagize amahirwe. Birashoboka cyane, hari ababyifuza, ngira ngo hari n'abayabisaba, ariko njye byarananiye rwose, amaboko ndayamanika ndataha. Nurese ako kazu k'ayo mafaranga yose ni mu mujyi wa Lahe. Mu mujyi wa Lahe rwose, ngira ngo abantu bose bahaba babikubwira, ni ahantu hahenda. Ngira ngo nuko ari umujyi mpuzamahanga, abantu bashobora nko kuhaba nk'abanyeshuri cyangwa abandi bantu bahembwa amafaranga make,
bahashobora kubera ko bashobora nko guhurira muri apartema ari abantu bane, ariko urabona nka ziriya apartema nyinshi z'i Buraya, tujye mu ahantu muri abantu batatu, mugomba guhurira muri dushe, mugomba guhurira mu gikoni, mugomba kuba buri muntu afite ka kompartema muri firigo. Urumva mu by'ukuri nkatwe ntabwo ari ubuzima tuba twaramenyereye. Ryari ishuri rishya nagombaga kwiga, ariko sinari mfite n'impamvu ituma njya kuryiga. Nkuko nari mbikubwiye, ndi umugabo wubatse, mfite abana bakuru, ntabwo nari mfite n'abato icyo gihe, uretse ko ubu ngubu ntakibafite, uwa nyuma yarangije segondere. So urumva rero ko nta nubwo nari mfite impamvu. Noneho tuvuze muri make, tuvuze ubuzima bwa Gasominari, ni umunyamategeko. Yego. Ubuzima bwe bwose yabujyanye mu mategeko. Haba hari ikindi ukora kitari icyo? Oya, nta kindi nkora kitari icyo. Uri umunyarwanda cyangwa uri umukongomani? Cyangwa uri byombi? Icyo kibazo ni ikibazo kigoye. Buriya ubwenegihugu, uri umunyamategeko urabizi. Ubwenegihugu ni ibintu tuya twita notion juridique. Ni ikintu umuntu ahabwa kubera impamvu runaka. Ushobora kugihabwa kubera ko wagisabye, ushobora kugihabwa kubera ko wavukiye mu gihugu ugasanga ari uko bimeze, ushobora kugihabwa kubera inyungu runaka ufite. Kuvuga ndashaka ubwenegihugu bw'iki gihugu kugira ngo binyoreze gukora ubucuruzi. So nkuko nabikubwiye rero, navukiye mu isambu ya data muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Data yari yarasigiwe na sekuru, sekuru yari yarasigiwe na sekuruza. Birahagije ko nitwa umunyekongo kuko ariho gakondo yacu. Ntabwo mba mu Rwanda nk'impunzi. Bivuga ngo mfite impapuro nahawe z'ubwenegihugu zituma nshobora gukora ibintu byose nk'abandi benegihugu. Ariko noneho nkaba nkomoka nanone mu muryango wagize ibyago byo gucirwaho imipaka, bamwe bakajya hakurya abandi bakajya hakuno. Ibyo rero ntabwo ni ibintu abantu yenda badakunda kuvuga. Ntabwo kuba umunyekongo w'inkomoko bikubuza hariho abakongomani benshi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda babaye muri Kongo, na Kongo itaritwa Kongo. Yego, itarabaho nk'igihugu. nkomoka muri abo banyekongo. Nkuko nabikubwiye, isambu navukiyeho niyo data yavukiyeho. Masisi, Rucuro ndetse n'igice kinini cya Warikare rwose, na ruguru za Warikare, yewe no muri Kivu y'Amajyepfo hagiye hari ahantu hari ibigabiro by'abami b'u Rwanda aho bagiye batura. Niyo mpamvu nkubwiye ko umusozi w'iwacu witwa Murambi. Nta rundi rurimi ruvugwa mu burasirazuba bwa Kongo ushobora kubonamo izina Murambi risobanura ahantu hari imirambi. Ntawe ushobora kubona. Kimwe n'imigezi, kimwe n'imisozi, kimwe n'ibirunga, kimwe n'inzira, ibintu byose byitwa mu Kinyarwanda. Ikibazo rero ntabwo mu by'ukuri, ntabwo abantu babyumva nabi. Ikibazo ntabwo ari ubwenegihugu. Impamvu nakubwiye ngo nk'umunyamategeko urabyumva, hari ibintu byitwa acquisition, ibintu uhabwa. Kuko igihe haba inama y'i Berlin mu Budage mu 1884 yagabanyaga Afurika, icyo kintu cyitwa nationalite ntabwo abantu bo muri Afurika bari bakizi. Icyo twari tuzi bwari ubwami, icyo twari tuzi bwari ubwoko, icyo twari tuzi byari ururimi. Abantu bari bafite ikintu kibahuza, muhuje umwami, muhuje umuco, muhuje ururimi. Twari duhuje ururimi rero turi benshi. Hari bamwe uyibona bari i Bugande, abandi bari muri Kongo, abandi bari mu Rwanda, abandi bahawe Tanzania. Ibyo byose bijye gukorwa ntawigeze agishwa inama. Abantu babonye bibituyeho, noneho basanga barahawe icyo kintu cyitwa ubwenegihugu. Mu by'ukuri nta nubwo bwari ubwenegihugu, kuko n'ibyo bihugu ntabwo byabagaho. Ibihugu byatangiye kubaho igihe byahawe ubwigenge, nibwo ibyo bihugu byabayeho. Rero ntabwo wavuga yuko abantu batangiye kubaho muri Kongo mu 1100. Reka tubaze tugasobanura neza. Mbere y'inama ya Berlin hari ibihugu byari biriho bifitwe n'ubwami. Ndaguha urugero: ubwami bw'u Rwanda, ubwami bw'u Burundi. Hari ibihugu biri a natural nation,
ndagira ngo dutandukanye, hari n'ibihugu oya ndagira ngo dutandukanye nation yego na state na state, yego. noneho tunabihuze n'ikintu bita citizenship. Okay, good. Niwe munyamategeko nanjye. Ni ukuvuga ngo Yego. nation aba ari abantu babana, bafite ubushake bwo kubana, bafite ibintu bahuriyeho birimo igihugu, ururimi, umuco, imigirire n'ibindi. Iyo ni nation. State ishobora kuba ihuriro rya nations nyinshi, hakaba so many nations within one state. Yego. Nka Kenya, Yego. nka Uganda, Yego. nka DRC, Nka DRC. nka Tanzania. Yego. Yego. Naho citizenship ni ikintu nk'uko nakubwiye kiba attributed to citizens by a given state, ariko muri ya state bitabuze ko harimo so many nations. Ni naho rero hajya habamo ikintu kiri muri make. Ubu dushobora kuvuga yuko hari state yitwa Democratic Republic of Congo, ifite among the nations bafite harimo na nation ya Rwandaphones. Yes, sure. Ibyo ni ukuri rwose, ibyo ni ukuri. Nk'ukuntu dushobora kuvuga yuko hari igihugu cyitwa u Rwanda, cyo ni nation state, ariko noneho abaturage bitwa abanyarwanda bo bari beyond Rwanda, nka nation state. So ugasanga their identity ni abanyarwanda, ariko kubera impamvu z'amateka they do not belong to Rwandan citizenship. They are not Rwandan. They don't belong to Rwanda as a nation, as a state. They do belong to Rwanda as a nation. Yes, but they don't belong to Rwanda as a state. Exactly. Mu magambo y'Ikinyarwanda hari ubwoko bw'abanyarwanda. Yego. Ni bunini kuruta u Rwanda. Yego. Hari ubwo bwoko bw'abanyarwanda baba mu Rwanda, bafite ubwenegihugu bw'u Rwanda, ukurikije uko u Rwanda rumeze mu mbago zarwo iz'ubu ngubu. Reka tubigire tubyoroshye. U Rwanda nk'igihugu ni kinini n'abanyarwanda. Oya, u Rwanda nk'igihugu ntabwo ari kinini, ahubwo abanyarwanda nibo bari ku buso bunini buruta ubuso bw'u Rwanda. Yego. Kubera ko igihe cyo guca imipaka hari abanyarwanda bakatiyeho umupaka baba Abatanzaniya, hari abakatiweho umupaka baba Abagande, hari abakatiweho umupaka baba Abanyekongo. Bivuga ngo ba banyarwanda bose bari hirya y'imipaka y'u Rwanda y'uyu munsi, bose bari muri cya kintu twise nation y'u Rwanda. Yego. Ariko ntabwo bose bafite ubwenegihugu bw'u Rwanda, kubera ko bisanze batuye ku butaka bw'ibindi bihugu. ngira ngo kirasobanutse. Kirasobanutse. Ariko n'ikintu cyagishimangira kugira ngo gisobanuke ni uko urwo Rwanda as a nation uko rungana gutyo niko rwari rumeze as Rwanda as a state igihe cy'ubwami. Yenda notion ya state, kubera ko ari notion iri muri international law, y'uyu munsi itandukanye na notion ya state ya kiriya gihe. Ni ukuvuga ngo hari abantu, hakaba ubutaka, hakaba n'ubuyobozi bwifataga icyo gihe nk'igihugu. Nubwo kugira ngo ube igihugu mu mategeko mpuzamahanga bisaba kuba ibindi bihugu cyangwa umuryango mpuzamahanga muri rusange, umuryango w'abibumbye nubwo wavutse nyuma yabyo uba ukwemera nk'igihugu. So icyo gihe mu by'ukuri mbere y'uko abazungu baza, mbere y'umwaduko w'abazungu, twari dufite ibihugu ariko bitameze nk'ibihugu dufite uyu munsi. Ariko there were states but not modern states. Yes, byari bifite ubutaka, byari bifite ubuyobozi, byari bifite abaturage. Ibihugu abakoroni bakuyeho, baje bashinga uko babyumva. Ni ukuvuga ngo byari ibihugu biri natural, noneho abakoroni baza bashinga ibiri artificial. Yeah, thank you. Ni ukuvuga ngo hari ibihugu byariho, byari bifite byujuje ibisabwa byose kugira ngo igihugu cyitwa igihugu. Byari bifite ubuyobozi,
byari bifite abaturage, byari bifite ubutaka, bifite n'ibibahuza, bifite n'ibibahuza ndetse bifite n'uburyo bibana n'ibihugu bituranye. Bari bafite n'ububanyi n'amahanga, nubwo batari bafite amategeko yanditse, ariko bari bafite amategeko yabahuzaga n'abandi. Nidufite udusozi, hariho agasozi kitwa akicara abami, yego aho abami bahuriye bakorana imishyikirano yo kudaterana. nibyo rwose nibyo rwose bivuga ngo rero ibihugu biri nacu twari tubifite, ariko noneho abakoroni icyo bakoze baraje bashinga ibihugu biri artificial, hanyuma babyita ibihugu, bakora n'amakarita, bashyiraho imipaka. Njya nkubona kenshi utanga ibiganiro kuri cyane cyane kuri televiziyo n'izindi. Ikibazo mfite sinzi kukivuga mu Kinyarwanda. What informs your opinion? Ni iryo shyaka ryo kuvuga ibyo uko utekereza ibintu n'uko ufata ibintu, iryo shyaka riturukahe? Njye nibaza ko twese nk'abantu dufite inshingano tugomba gukora mu rwego rwo kugira isi dutuyeho kuyisiga ari nziza kuruta uko twayisanze. Ntabwo rero nshobora kwanga gutanga umusanzu wanjye ku kintu icyo ari cyo cyose abantu bashobora kuba babona yuko nafashaho, mfite ikintu nitwaje impamvu iyo ari yo yose. Nta kindi kibintera, ni uko nsanga ari inshingano, nsanga buri muntu wese agomba gutanga umusanzu we, kuko kugira ngo ari igihugu dutuye kibe cyiza, ari isi tubaho ibe nziza, ni uko hari ibintu bigomba gukorwa, kandi buri muntu agakora ibyo ashoboye mu gihe ashoboye. Reka twegere dusubireho gatoya muri Kongo. Wiyumva nk'umukongomani? Yego. Ibi none se politike ya Kongo kugeza ubu uyifata ute? Politike ya Kongo rero uburyo nyifata nk'ikintu kitabaho. Nyifata nk'ikintu kitabaho, kuko politiki ubundi cyakagombye kuba ari ikintu giharanira imibereho myiza y'abantu bose, yakagombye kuba itekereza iterambere ry'abantu bose. Buriya iyo ndi kuganira n'abantu akenshi nkunda kubasobanurira, buriya abazungu baje basanga abantu bafite imyumvire itandukanye bahereye aho bari bageze mu rwego rw'iterambere ryabo. Abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri Kongo bari barageze ku rwego rwo guhinga ubutaka, bakeza imyaka ibatunga, ndetse bashoboraga no guhererekanya n'abandi bakayikuramo ibyo bakeneye. Bari barageze ku rwego rwo korora, bagategereza amatungo yabo, umusaruro wayo, kugira ngo bibatunge. Ariko bari baturanye n'abantu. Amatungo uravuga harimo inka? Hari amatungo y'ubwoko bwose, hari amatungo magufi n'amaremare. Hari abororaga inka, abandi bakorora ihene, abandi bakorora intama, abandi bakorora andi matungo. Ndavuga ko bari bageze ku rwego rwo kuva muri rwa rwego rwo kujya kumva yuko ugomba gutungwa n'umugezi uturiye, cyangwa ukumva yuko ugomba gutungwa n'utunyamaswa no kujya gusoroma imbuto mu ishyamba aho utuye, ahubwo bari baratangiye kubyaza umusaruro ubutaka bari batuyeho. Impamvu nakubwiye ko bari abahinzi n'aborozi, borora, bahinga imyaka yose, bakorora n'indi myaka yose. Bitabujije yuko aba bari baturanye n'uyu munsi hari abatari bava kuri rwa rwego rwo kumva yuko agomba gutungwa n'ibiva mu mugezi aturiye, cyangwa imitego atega mu ishyamba ahantu atuye. Kongo y'uyu munsi ubona ute? Kongo y'uyu munsi rero iri cosmopolite, irimo ba bantu batandukanye, batekereza ku buryo butandukanye, bafite na ya mico itandukanye, ariko bari bageze no ku rwego rw'iterambere rutandukanye. Niyo mpamvu ujya ubona uyu munsi umuntu bamugira minisitire, akumva yuko budget yose yahawe minisitiri ari amafaranga ye, kuko baracyayafata nk'akanyamaswa wagiye kwitegera, wasanze kaguye mu mutego wawe, wumva yuko ari akawe n'umuryango wawe. Icyo rero nacyo ni ikindi kibazo abantu batajya babona. Ni ikibazo cya institutions cyane rwose nicyo bivuga. Ni ukuvuga ngo cya kintu cyitwa ngo ikintu cy'abantu bose,
ntabwo bari bagera kuri urwo rwego rwo kucyumva. icyo Turacyafite abantu muri Kongo batari bagera ku rwego rwo kumva yuko niba uturiye umugezi amazi arimo ushobora kuyavoma, noneho ya mazi ukayakoresha ukaraba ngo wikureho umwanda cyangwa umese umwenda wambaye. Ibyo byose ni ibintu bigaragara bikiri muri Kongo. Niyo mpamvu ubona umuntu agira atya byaba agiye ku butegetsi, nyuma y'igihe gito ukamubona mu gitabo kiriya bajya bandikamo ibyamamare bimaze kugira amafaranga arenga miliyari y'amadolari. Forbes, kandi mu by'ukuri uwo muntu ntabwo yigeze akora ubucuruzi n'umunsi n'umwe, ndetse n'imirimo bamuhaye bamushinze ntabwo yigeze imuha umushahara wagera kuri urwo rwego, ariko abantu bakabona ari ibintu bisanzwe kubera ko abantu bakabona ari ibintu bisanzwe. Rero mu by'ukuri Kongo muri make ni uko nguko kwitera. Ntekereza yuko gusa atari Kongo kuri icyo kintu cyo kugera ku butegetsi ugamije kwigwizaho. Ndi mu bantu batekereza, uze kunkosora, ntabwo bivuze ko ibitekerezo byanjye ari ukuri. Ndi mu bantu batekereza yuko inshuro nyinshi abanyafurika barwanira kujya ku butegetsi ari uko ariyo nzira babonamo yo gukira. Ntabwo bayumva nk'inzira service to the nation, kuvuga ngo ngiye gukorera abanyagihugu, ahubwo yivuga ko ari inzira yo gukira imugeza ku bukire. Impamvu nta yindi ni uko ari wo muco waranze Afurika kuva yiswe ko ifite ubwigenge. Uburyo twawuca nta kindi ni ugukoresha ni inzira z'amategeko. Gushyizeho inzego zikomeye zigakora neza, ibyo bintu byose bigize ibyaha birarwanwa kandi bigatsinda. Mu mategeko urabizi urayadusha, nubwo utari urukiko. Muri psychology of law hari ibintu bavuga ngo the society has criminals they deserve, kuko baba criminals bavuka muri ya society. Tekereza ko twashobora kubica iyo mitegekere. Iyo bavuze ngo society ifite criminals deservinga, ni ukubera ko society iba idakora ibikwiriye kugira ngo imyumvire y'abaturage, institutions zashobora guholdinga. Ni ukuvuga ibintu byose ni magirirane, ntabwo kimwe kijya gikuraho ibindi. Ni ukuvuga ngo kubaka institutions bijyana no kuzamura imyumvire y'abantu, kuko niba bavuga ngo society ifite criminals deserving, tubishyize mu Kinyarwanda ni ukuvuga ngo igihugu kiyakigira abanyabyaha gikwiye kugira. Ni nka bya bindi Abanyarwanda bavuga ngo igihugu kidakubita imbwa cyorora imisega. Ni ukuvuga ngo iyo mugize igihugu kidakurikirana ngo gihane ibyaha biriyongera kubera ko bidahanwa. Mu moko ya Kongo kiriya kintu cyo kurya abantu kivahe? Kurya abantu ni nk'uko barya byo gutera umuntu amabuye, mukamwica, mukotsa, mukarya, mukifotoza, ni kwanga. Biriya bintu bivaho ubundi. Kugira ngo ibyo kurya abantu yenda ubwoko muri Kongo busanzwe burya abantu. Ibyo kurya abantu byo ni ibintu byakomotse ku rwango, ariko yenda kubica byakumvikana, kubarya nibyo bitakumvikana. Ariko mu busanzwe muri Kongo hasanzwe hari umuco mubi wo kurya ibintu byose. Kugira ngo niba barabonye n'umuntu bashobora kumurya bakarya, bari basanzwe barya inkende, bari basanzwe barya impundu, bari basanzwe ibinyagasozi byose, bari basanzwe barya inzoka, kuba bashobora kurya ibintu ibyo ari byo byose n'imyanda yose, byo ni ibintu bibasangira. Ngo niyo mpamvu bagerageje no kurya umuntu, ariko kumurya ngira ngo byo biterwa no kugaragaza urwego rw'urwango bagezeho, kuko ntabwo bajya barya abantu bose. Uretse ahubwo uransubiza, ngira ngo utumva uburemere bw'iki kintu. Kurya umuntu, kumwutsa ukamurya, none se kumutega ukamwica ukamutera amabuye, ibyo byakumvikana n'urwango, wamwica, wamutematema, kumurya none se cannibalism. None se niba umuntu arya inzoka akarya biriya bintu ariko umuntu muri shape na form n'imikorere umuntu atandukanye n'izo, none se ukimufata nk'umuntu? Erega urumva buriya urabizi neza, uri umunyamategeko, muri phases za genocide icya mbere kiya kibanza ni dehumanization, kwambura umuntu ubumuntu. Kuko uramutse ufite agaciro uha umuntu, uramutse umukubise, umuteye amabuye, ukamwica, ukamutwika,
ndiho ndabyumva muri fezi za genocide, yego ariko wowe wamuriye wamwambuye ubumuntu, wowe urabwiyambika. uyerega umuntu ufite ubumuntu I don't get first it. of all ntashobora no kwica n'undi. Umuntu ufite ubumuntu bwuzuye ntashobora kwica undi ari nta mpamvu, utanazi noneho nta kintu umupfa. Nawe wibaze abantu bangana na kuriya uyu wabona ku mavideo, bakaza bagatera umuntu amabuye kugeza igihe yapfiriye, bagafata inyama ye, nabo ntabwo bari abantu. Ikibazo ni ukuri gushaka ubumuntu ku bantu batari abantu. Bariya abantu babaye Jewe niho inyamaswa. ndashaka, hari victims, abantu barenganira muri ibyo bikorwa, Yego hariho n'ababarenganya, babica bakabatwika bakabarya. yego Kuri jewe the full dominance nuko yenda uyu muntu niba nashoboye kumufunga, yenda tuvuge mbaye the highest criminal, ndamwishe mu buryo bubi, ariko jye wamuriye uriya ndamwambura ubumuntu, bigaragare ko aribyo uba ufite se. erega ikibazo ni uko urimo wishyira mu mwanya w'abo bantu ukabagira abantu kandi batakiri bo. Nakubwiye ngo ni abantu, we ntabwo ari abantu, kuko Aba. umuntu nyamuntu ufite ubumuntu, icya mbere ni uko adashobora gutega umuntu udafite ikintu yamutwaye cyangwa yakoze ngo amwambure ubuzima, nyuma yo kumwambura ubuzima ngo amubage, nyuma yo kumubaga ngo amwotse amurye. Uwo muntu ntabwo ari umuntu. biriya byose ubibara kuri politike mbi, ubibara kuri lack of institutions, ubibara kuki? Oya, ni politike mbi yigishije ingengabitekerezo ya jenoside, noneho yageze ku rwego rw'uko abantu bumva yuko ba bantu bicwa atari abantu, bagomba kubakorera nk'ibyo bakorera inyamaswa bica, bakazotsa bakazirya. Ni ukuvuga ngo byose birimo urwango rukabije. Ibyo byose ubishyize hamwe nibyo bibyara ibyo tubona mu burasirazuba bwa Kongo uyu munsi. Soma ku mazi dukomeze tuganire. Tujye ku kibazo, twongere umbabarire ngusubizeho neza gatoya kuri Kongo. Uruhare rwawe ni uruhe nk'umuntu noneho w'umunyamategeko wize, ufite ine experience, umugabo wubatse w'abana 6, dore uwa nyuma igira ngo yarangije segonderi, uruhare rwawe ni uruhe mu gukiza kiriya gihugu? Uruhare rwanjye rero nk'umuntu, sinibaza ko uretse gufatanya n'abandi, uretse gusobanura ikibazo kuko buri muntu akora ibyo ashoboye, uretse gukora ibyo biri mu bushobozi bwanjye, njye nibaza ko njye nk'umuntu ku giti cyanjye, nk'umuntu umwe, nta kintu na kimwe nshobora guhindura kuri kiriya gihugu. Gusa mfite ubushobozi n'ububasha, kandi ngira ngo nibyo nkora, byo gukorana n'abandi, byo kugerageza gusobanura ikibazo kiriya gihugu gifite, kugerageza gutanga umusanzu wanjye uko mbishoboye. Naho ubundi nk'umuntu umwe, nk'uko ubizi, umuntu umwe nta kintu ashobora guhindura ku mitegekere y'igihugu, kiretse ku bantu bafite impano zidasanzwe. Ubona ejo hazaza kiriya gihugu arahari? Ejo hazaza rero njye nibaza ko abanyarwanda bajya baca umugani ko nta mvura idahita. Nta mvura idahita. Bakeka ko ari crise izarangira? Byanze bikunze izarangira, kuko nta gahora gahanze. Ubona izarangira ite? Uburyo izarangira ni uko abantu bizagera igihe birambira abantu bose bagahaguruka bavuga ati ibi bintu bigomba guhinduka. Kuko sinibaza ko ari muri Kongo honyine habaye ibibazo, hari ibihugu byagize ibibazo bikomeye kuruta n'ibiri muri Kongo, ariko byashoboye kubikemura birangije bikomeza urugendo kandi bikaba bigeze ahantu hashimishije. Intambara ni kimwe mu bintu bijya biranga amateka y'abantu. Kurya abantu, kurya abantu rega ntibibaze ko bikorwa n'igihugu cyose. Kurya abantu ntabwo bikorwa n'igihugu cyose. Ahari conflict, umuntu wageze kurya abantu, iyo crise ni crise utekereza ko yapfa? Nibaza ko ibintu byose bijya bigira aho bihera n'abo bihera. Abari utekereza ko batazihorera? Ngira ngo nibyo kugenda, ntibashobora kwihorera ngo barye n'abandi bantu, ariko kuba babona yuko badakunzwe kandi bagomba kwirwanaho kugira ngo bashobore kubaho, ngira ngo ni nabyo barimo bakora. Niyo mpamvu yiriya ntambara ubona ya AFC M23, icyo bagamije nta kindi ni ukugira ngo bashobore kurwana ku burenganzira bwabo n'ubw'ababo, bashobore kongera guhabwa uburenganzira mu gihugu cyabo, bakibe mu mahoro, nta wundi muntu uzongera kubarya.
niyo mpamvu bafashe intwaro. umugabo witwa René Maître René abandi uramuzi Ndamuzi muvuka hafi aho cyane rwose, ko musa cyane se cyangwa muvindimwe nuko ari umuvandimwe wanjye. gute Ni umuvandimwe kuko dukomoka ahantu hamwe ndetse n'imiryango yacu iraziranye. njye ntekereza ko mukurikira Biranashoboka muva mu ndimi. yenda ntabwo bya bindi by'abazungu bavuga abantu bava mu nda imwe babyawe na mama umwe na papa umwe, ntabwo ibyo ari byo, ariko ni umuvandimwe kuko dukomoka ahantu hamwe, ibibazo turabisangiye, dusangiye igihugu. Ni umuvandimwe wanjye. ukomeza kugaragara utanga ibitekerezo ku Rwanda, kuri Kongo ndetse no mu biyaga bigari. Utekereza iki ku gihugu cy'u Burundi? Igihugu cy'u Burundi ni kimwe mu bihugu byagize ibyago muri iyi myaka ya vuba, kuko abantu bakiyobora ntabwo ubona ko bakifuriza amahoro, mu gihe abandi uravuga sendede cyane ntibifuriza Uburundi amahoro. Igihe iyo ubonye abandi iyo statement irimo gushyira mu bibazo, ubu sendede ntabwo yifuriza Uburundi amahoro, keretse niba Uburundi bivuga igice kimwe cy'abaturage babo. Ariko niba bisobanureho icyo ndimo mvuga, nakubwiye ngo mu kinyejana tugezemo abandi iyo bafite ubutegetsi bajya bashakisha ikintu giteza abaturage bacyo bose imbere. Iyo ubonye ubutegetsi bufashe intwaro bukica abaturage bwagombye kurinda, haba harimo ikibazo. uravuga ryari? Twarabibonye muri 2015. uravuga igihe habaye igihe habayeho nta myigaragambyo yabayeho, habayeho gurupe y'abasirikare bashatse guhindura ubutegetsi. Abo basirikare ariko hari n'abaturage n'ubundi bigaragambyaga. None se nicyo cyatumye basanga abantu mu mazu bakica abagore, bakica abana, babahora ubwoko bakomokamo. Aho ngaho niho hari ikibazo. Bicaga ubuhe bwoko? Bicaga abantu bo mu bwoko bw'abatutsi. Ntabwo ari ibanga, ntabwo ari ibanga. Ntabwo ari ibanga. Abantu reka agatsiko k'abasirikare bageragezaga gukora kudeta bari abatutsi. Nyine aho niho hari ikibazo. Iyo baza kuba ari abatutsi wari kuvuga ko babahoye bene wabo. Ariko igihe cyose iyo babonye impamvu, none se aho gukemura impamvu ya politike birara mu baturage. Nibyo byabaye mu Rwanda muri 1994. Uyu munsi ujya wumva isi yose birirwa bandika ibintu by'ibinyoma ngo ubu bwicanyi bwakorewe jenoside yakorewe abatutsi ngo yakomotse ngo kwihanurwa ry'indege rya Perezida Habyarimana, nkaho abatutsi bose bari bazi kurasa misile, bari bazifite. Ejo bundi hariho twaganiriye igihugu cyose, noneho niyo mbare yakora kudeta atashobora kugera ku nshingano, bakirara mu baturage b'abatutsi bakabica. Ariko ikibabaje nta nubwo ari n'icyo ngicyo, ahubwo ikibabaje ni uko na cya gihugu witwa ngo wafashe biciye mu matora, nacyo no kugiteza imbere bikunanira ngo ushobore kurinda abaturage inzara, ushobore kurinda abaturage ubukene, ushobore guteza igihugu imbere, ushobore kubabonera ibyo bakenera by'ibanze birimo peteroli. Ariko urabona nk'igihugu kidafite essence n'amazutu, nibura n'uwejeje n'ibira. Kandi first lady wabo ejo bundi yari ari muri limuzine iva ya metero 2. None se iyo limuzine yari irimo abarundi banga? Nge ndavuga abarundi nk'igihugu, ntabwo navuze umuntu umwe. Nta nubwo ari first lady wenyine ushobora kuba afite iyo modoka nziza, hari n'abandi bazifite. Ariko ntabwo ari ko kamaro k'abayobozi. Abayobozi icyo baba bashinzwe ni uguteza igihugu cyose imbere, ni uguteza abaturage baki imbere, ni ukugira igenamigambi rihamye, ni ugukora ibituma mubona yuko uyu munsi mwavuye ku rwego. Nkawe metero ukurikirana Burundi, ibyo ari byo byose iki kidakora i Burundi? Ngewe mbona ibintu byose bidakora, uretse ingengabitekerezo y'ubwoko niyo yonyine ishyirwamo imbaraga nyinshi. Ko amafaranga batabona yo kugura ibitoro abaturage bose bakeneye, nyamara bajya babona yo kohereza imbonerakure n'ingabo z'u Burundi muri Kongo kujya guhiga abatutsi no gutwika village zabo. Amafaranga ataboneka yo guteza imbere ibikorwa remezo byabo aboneka yo kujya gushinga inkambi mu kibira zo kuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Amafaranga ataboneka yo kugura imiti n'ibindi bintu bakeneye araboneka yo kohereza ingabo
mu wumva ikibazo burasirazuba cy'u Burundi cyakemuka gute? njyewe nibaza ko ikibazo cy'u Burundi cyakemuka ari uko habayeho impinduka mu myumvire mu myumvire yawe kandi y'abayobora Uburundi cyangwa se hakabaho guhinduka k'ubwo butegetsi, hakaza abandi bantu bafite ikindi cyerekezo kitari icyerekezo cy'amoko. Kuko iyo utekerereza mu bwoko, yewe nibaza ko uba umeze nk'umuntu wamunzwe na kanseri, kandi kanseri ikintu ishobora kugufasha nta kintu uretse kukwica. ubona amakimbirane y'u Rwanda n'u Burundi ashingiye ku ki? Nibaza ko ahanini ashingiye ku kutabona ibintu kimwe. Mu biki urugero? Cyane cyane kuri icyo kintu kijyanye no guhamba icyo kintu cy'ubwoko, abantu bagaharanira iterambere, abantu bagateza ibihugu byabo imbere, bakareba kure kuruta kurebera umuntu yuko amazuru yangana n'uko areshya. Niba bikora mu gihugu cyabo, ibyo bibangamiye icy'u Rwanda. None se iyo biraye mu Batutsi babica bahungira he? Bahungira mu Rwanda. Iyo bahungiye mu Rwanda batungwa n'iki? N'u Rwanda. None se ibyo amafaranga yaragenewe ibindi bikorwa, urumva atajya gutunga abarundi bahunze? Ngira ngo ni ibintu byumvikana. Birumvikana. Ibyo bikageza gufunga. Ikindi, iyo umuturanyi wawe afite ikibazo, ese we wavuga ko ubutekanye? None se uyu munsi tuvuga ko utekereza yuko ibyo unenga CNDD-FDD u Rwanda rwo nta makosa rufite mu mibanire y'u Rwanda n'u Burundi? Njyewe ntabwo, mu by'ukuri nagira ngo nkubwire ko ntabwo njyewe nigeze nenga ibijyanye n'imibanire, ndetse ngo mvuge ngo uyu afite amakosa n'uriya afite amakosa. Njyewe icyo nagiye ngaragaza ni facts z'ibyo twabona, hatagira n'ubumva yuko ndimo njora ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Ntabwo ari cyo ngamije, ahubwo ndakwereka ibintu byabaye. Facts ni ibintu bidahinduka. Ni ukuvuga ngo igihe kuva muri 2015 ibyo twabonye twese twarabibonye, abantu bapfuye. Ntabwo ari ibintu by'ibihimbano, ni ibintu bihari, ni ibintu records zirahari. Ntabwo abantu bahunze n'imibare yabo, abarundi uyu munsi barakwirakwiye isi yose ari impunzi, nta kindi nuko badashobora kuba mu gihugu cyabo. Naho kubijyanye ngo n'amakosa ashobora kuba ari muri diplomasi, urabizi ntabwo ndi umudipolomate, sinkora haba muri diplomasi y'u Rwanda cyangwa y'u Burundi, ntabwo nshobora rero ibyo ngibyo kubimenya, nta nubwo nabigereranya, ntabwo nabigereranya. Icyo nemeza nuko ibyabaye nka facts byarabaye. Kuba u Rwanda rwarakiriye impunzi z'abarundi, Kongo ifite amakosa yayo, yego. u Burundi bufite amakosa yayo, yego. ubona mu Rwanda bo bakora ayo makosa? Ibyo ari byo byose n'Abanyarwanda ndabizi ko umuntu wese afite ibyo twita shortcomings. Hari ibyo amakosa ushobora kugira udakora neza ibyo wari wifuzaga gukora, ariko ibyo nagaragazaga ni ibintu bishingiye ku bintu byabaye. Sinakubwira rero ngo u Rwanda rwakoze amakosa yo kwakira impunzi, rwagombaga kuzakira. U Rwanda rupfa iki na Kongo? Ni byinshi. Icya mbere gikomeye ni uko Kongo yakiriye abasize bakoze jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ikabakira nk'impunzi, itabambuye intwaro, ikabatuza ku mipaka y'u Rwanda binyuranyije n'amategeko mpuzamahanga, ntibihagararire aho ngaho, igakomeza kubafasha mu rwego rwo kwiyubaka, kwinjiza abasirikare bashya, kubaha intwaro, kubakorera diplomasi, ndetse no kubavanga mu ngabo z'igihugu cya Kongo ziri ku mupaka w'u Rwanda, no kubafasha gukomeza guteza umutekano muke mu Rwanda. Iyo ubwayo ni impamvu ihagije yatuma haba ikibazo hagati y'u Rwanda na Kongo. Uburundi bufite ikibazo kandi bushyigikiye abateza umutekano muke w'u Rwanda, nk'uko babivuze mu Kizakibira. Yego. The Congo the same. Aba bantu bangira icy'u Rwanda. Icyo kibazo nibo bagisubiza. Bakureba ugenda bagahita bumva gusa barakwanze bagashinga imitwe. None se reka nze nkubaze ko mu burasirazuba bwa Kongo twavuze ko hatuye abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bakatiweho imipaka n'abazungu mu nama yabereye i Berlin mu Budage. Kuki uyu munsi ikibazo cy'ubwenegihugu gifitwe n'Abatutsi gusa, ntikigirwe n'Abahutu?
bakatiweho imipaka hamwe baturanye imyaka yose. Ikibazo kiri mu karere n'ingengabitekerezo ya jenoside. Abategetsi ba Kongo n'abo Burundi bafatanyije kuvuga rero ngo mbengo abanyarwanda babangira iki, nta kindi ngira ngo nicyo ngicyo nuko kuba atazi u Rwanda n'ukuntu u Rwanda rukora bibeshya ngo yuko yuborwa n'abatutsi, nta kindi. ubona ruyoborwa n'abaki? Njye mbona ruyoborwa n'abanyarwanda bose, baravanze abahutu n'abatutsi n'abatwa bose. ibyo ari byo byose, uretse ko ari n'ibintu udashobora no guhita ubona, kuko mu by'ukuri abahanga mu bintu byo buretse ntabwo uri bumve igisubizo cya politike ngo nyemere. ntabwo ari igisubizo cya politike. Uravuga ngo hariho abatekereza ko u Rwanda ruyobowe n'abatutsi. Yego. Nyamara uti si byo. Yego. Noneho ugiye kumpa igisubizo, utangiye kujya kumbwira ko ari n'abahutu babaho n'abatutsi n'abatwa. Oya, ntabwo ariko navuze, ahubwo wasomye mu bitekerezo umbwira ibitari byo. Ahubwo nakubwiye yuko u Rwanda nk'igihugu n'imitekerereze yarwo ntabwo rurebera abantu mu ndorerwamo y'amoko. Ariko ntabwo mvuga yuko mu Rwanda hatari abitwa abahutu, abatutsi n'abatwa. Ariko ntabwo mu migirire y'ubutegetsi bw'u Rwanda nta n'umwe uhezwa muri abo bose, kandi ngira ngo njye nawe tuba mu Rwanda turabizi. Ariko ntabwo bavuga muri serivisi zigenewe abaturage, ntabwo bavuga ko bahereza serivisi ziza abatutsi bakazimba abahutu cyangwa abatwa. Bo baravuga ko hategetse ubutegetsi. Nyine nibyo nakubwiye ko ari ukubeshya. Hategeka bake, kuko hategeka abanyarwanda, hategeka abanyarwanda bose. Perezida ni umunyarwanda gusa. Yego. Reka ko nkakubabarire nubwo ugashyizeho politike nyinshi, ariko reka nkakubabarire. None se metre, dore imyaka ugezemo, naba murumuna wawe cyangwa se nkagira iyi Afurika uyibona? Iyi Afurika rero uko nyibona, yafashwe bugwate n'ubuyobozi bubi bwashyizweho n'abakoloni igihe bwabeshyaga ko butanze ubwigenge. Noneho ba bayobozi babi bashyizweho n'abakoloni, aho gukorera inyungu z'abanyafurika bakorera inyungu z'abakoloni. Niyo mpamvu itigeze iva ku rwego rumwe ngo ijye ku rundi. Tuzamenya dute se uko muza muvuga ngo umuti ni munora ndakora ibi, wagerayo? Uko byagenda kose impinduka zirimo ziraba. Impinduka zirimo ziraba kandi zirimo ziragaragara. Kandi nge nibaza yuko ushaka wahera no ku rugero rw'ahangaha mu Rwanda. Muri 1994 wari mukuru. Iki gihugu ntabwo cyabagaho nk'igihugu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Gisa nkaho cyaretse kubaho, kirongera kivuka bushyashya, cyubakwa bushyashya. Ariko mu myaka 30 ishize, isi yose ivuga iki gihugu, ikavuga iterambere kigezeho, ikavuga inzego zacyo zubatse, ikavuga ubuhangange gifite. Kandi mu by'ukuri reka mbivuge, FPR ifata kino gihugu ntabwo yaje yikoreye amasakoshi yuzuye amadolari, ntabwo yaje yikoreye amabuye y'agaciro, nta kintu na kimwe yazanye uretse ibitekerezo byiza byo kugiteza imbere. Mu myaka 30 ibyo buri muntu wese yabonaga ko bidashoboka byarashobotse, biragaragara. Bivuga yuko ibyabaye muri iki gihugu bishobora kuba no mu kindi gihugu. Ikibura ni ubushake bwa politike, ikibura ni ubushake bw'abantu kubaka inzego n'intego yo guteza imbere Afurika, kuko ibyo Afurika ikeneye byose kugira ngo itere imbere irabifite. Afurika ifite abaturage, Afurika ifite umutungo kamere, Afurika ifite ibiyaga, Afurika ifite amashyamba, Afurika ifite ibintu byose uyu munsi isi isigaye idafite kandi ikeneye. Iyo iza kubona rero abayobozi babona ubushobozi Afurika ifite, bakayiha icyerekezo cy'aho bashaka ko ijya, nta kabuza ntabwo twagera mu kindi kinyejana Afurika itari ku rwego ruruta n'urw'Uburaya buriho cyangwa Amerika. Ubona zino regional blocks nka East Africa Community, iriya community ibihugu bya Central Africa, ubona COMESA, ubona Maghreb, ubona ECOWAS,
bino bintu bishobora kuzazana Afurika ikiyunga nibaza igakemura n'ibyo bibazo nibaza by'ubutegetsi. yuko bigoye kuko n'izo za regional blocks urimo uvuga akenshi zigiye zijyaho atari ubushake bw'abanyafurika. Mm. Ari nk'uburyo bwo kurangaza abantu ngo bishyize hamwe kandi mu by'ukuri batari hamwe, kuko icyagombye gutuma abantu bishyira hamwe ni ubushake bwabo, ariko ikigaragara ntabwo ubwo bushake buba buhari. Niyo mpamvu usanga mu bihugu bihuriye muri block imwe biba bitavuga rumwe ndetse bitanahahirana. Urugero natanga ni nk'Uburundi n'u Rwanda, uretse kuba tuvuga ururimi rumwe tukaba dusangiye byose harimo n'amateka, ariko impamvu zitandukanye zituma Uburundi n'u Rwanda ubona atari ibihugu bihahirana. Ubu imipaka irafunze. Utekereza yuko ari abakoroni bakibigiramo uruhare cyangwa ni amakimbirane? Ikibazo ntabwo erega umukoroni ashobora kubigiramo uruhare ari uko mwe mwabyemeye. Ntabwo turagera ku rwego rwo kwanga gutega amatwi abo bakoroni bashaka kuducamo ibice ngo tuvuge ngo kubana kwacu nibyo dufitemo inyungu kuruta kumvira abatubwira ngo ntidutandukane. Utekereza ko Afurika idakeneye kwirwanya? Ntabwo ubundi yagombye kwirwanya, ntabwo yagombye kwirwanya, ariko impamvu ubona idatera imbere ni ukubera ko yirwanya, kuko nta witera ngo yihushe. Amerika tubona kino gihe ni uko yanyuze muri civil war, irirwanya, iritsinda. Ubu Amerika ni igihugu gitekanye. Intambara nyinshi muri Afurika hari abatekereza yuko zagiye ziri instigated n'ibihugu by'amahanga, cyane cyane iby'abakoroni. Kavuga bati rero Afurika ubwayo igomba gukuramo umugambanyi ugikorana n'abakoroni, ahubwo hakaza impinduka zishingiye ku muturage, zishingiye ku kwishyira hamwe, zishingiye gutanga serivisi nziza, zishingiye ku kureba ko Afurika yaba umugabane ukomeye byashoboka, ndetse ikavamo nk'ibihugu bitatu gusa cyangwa bibiri, cyangwa kikaba igihugu kimwe. Ubitekereza ibyo bizaterwa n'ubushake bw'abanyafurika bazumva yuko bakeneye kwishyira hamwe kugira ngo bashobore kugira ijambo mu ruhando mpuzamahanga. Tekereza ko abanyafurika bafite ubushobozi bwo gutekereza bakanishyira hamwe bagashyira mu bikorwa ibitekerezo? Ubushobozi bwo barabufite, ubushobozi bwo barabufite, yenda ikitaragaragara ni ubushake, ariko ubushobozi bwo barabufite kuko icyo bisaba kugira ngo bagire ubushobozi cyose baragifite. Kandi hariho bamwe bategetswe n'ubutegetsi batishimiye ariko badafite ubushobozi bwo kubukuraho. Impamvu erega byose bituruka ku bushake, byose bituruka ku bushake, kuko ubutegetsi bushobora guhinduka mu buryo bumwe cyangwa ubundi, hakoreshejwe uburyo bumwe cyangwa ubundi. Ntabwo rero nibaza yuko abanyafurika batakagombye kuba bazi ikibabereye, batagombye kumenya icyo bashaka kugira ngo bagire icyo bageraho, ahubwo nibaza yuko ikibazo kikiri kiriya kintu cyo gusa nk'aho bafashwe bugwate n'abakoroni, n'abayobozi bashyirwaho n'abakoroni, noneho nabo ntibumve yuko bagomba kubyaza umusaruro ibyo bafite kugira ngo nabo bagere ku rundi rwego. Icyo kibazo gikurikira ndifuza kutagishyiramo politike nyinshi, ukambwiza ukuri. Ariko nta politike nyinshi ishyira mu bisubizo, kuko njye ntabwo ndi umunyapolitike. Ntabwo politike ntabwo ari abanyapolitike gusa, naje gusanga abanyarwanda benshi ni abanyapolitike. Ese mu mivugire yabo n'icyo bumva harimo na za diporomasi n'ibintu byo kukujijisha. Ariko ubona M23 AFC M23 irashaka Kivu zombi cyangwa irashaka kugera Kinshasa igakuraho ubutegetsi? Icyo twe tugenderaho ni ibyo ba nyir'ubwite bavuga. Icyo bashaka kureba icyo utekereza, icyo bashaka wowe ubibona muri analyse yawe? Ngewe uko mbibona, iyo urebye n'uburyo barwana, icyo bagamije ni ugukuraho ubutegetsi, kuko iyo baza kuba ari Kivu zombi bashaka, baba barasa arizo zonyine bagamije. Ariko iyo urebye nk'iyo barwana wumva ngo baragana hitwa Pinga, bagana umuhanda ubafungura ujya Maniema n'ujya Province Orientale yitwa za Kisangani, ukabona bafata umuhanda w'Ibutembo uzabageza Beni ukazamuka muri Ituri, urabona ntabwo icyerekezo cyabo kirangirira muri Kivu gusa, ntabwo kirangirira muri Kivu gusa. Kandi iyo abantu bahagurutse bashaka kurwanya ubutegetsi bavuga ko ari bubi, bubangamiye abantu barenze abanyakivu, ariyo mpamvu ntahamya yuko bahagarukira kuri Kivu yonyine, ahubwo nibaza yuko intego yabo ni nini, niyo gufata Kongo,
yenda bashobora kutabigeraho kubera ko bisaba ubushobozi yenda batari bubaka cyangwa se barimo bubaka n'imyaka bizafata ntawe uzi uko ingana, ariko ntabwo ikigamijwe ari ugufata kivu zombi nk'uko abantu bamwe babitekereza, keretse iyi migambi iramutse ihindutse, kuko iyo umuntu ari gukora umushinga bafite intwaro zihagije, bafite abasirikare bahagije bafata Kongo. ibyo ari byo byose abo bafite bashobora gufata aho bari, nta nubwo bigeze bahagarara kongera kwakira bashya. Ibyo ari byose bigisha abasirikare bashya, binjiza abasirikare bashya mu mutwe wabo. Nibaza ko n'abandi banyekongo tekereza ko ibi biyaga bigari bizagira amahoro, bigasigara nta ntambara, bafatanyije, bashyize hamwe, birashoboka cyane. Ngira ngo ntabwo aka karere ntabwo ari ko karere ka mbere kabayemwo intambara. Icyo gihe hazaba habaye iki? Hazaba habayeho kumvikana, abantu bazarwana basange kurwana nta nyungu byabagejejeho, bavuge bati mureke igihe kingana iki imirwano irasaba igihe kingana iki? Ngira ngo nuko abarwana batari barambirwa kurwana. Ubona barwana bari seri cyane rwose, baba bashishikaye pe. Nese ubona kugira ngo bumve ko intambara bayihaze birasaba iki? Kubongerera volume? Oya, ibyo ari byose nk'uko nabikubwiye ntagahora gahanze, buri gihe ibintu. Ariko ibyo uwo mugani ni nko kutubwira ngo abanyafurika mube bambara ubukeye. Oya, ntabwo ari byo. Erega ese aho Afurika yari iri hashize imyaka 30, niho iri uyu munsi? Nihiri. Oya, ntabwo ariho. Icyaretse nuko mwubaka ama etaje mukayasenya. Oya, ntabwo ari ibyo byonyine. Hari nuko hahindutse byinshi. Ndiyo ndavuga, hari ibikorwa remezo byinshi bigenda byubakwa. Ibyo si byo ndiyo. Ndiyo ndabaza ku impinduka ku mibanire y'abaturage mu biyaga bigari. Uko abami babategekaga, n'ubu ngubu abakoroni bakaza n'abaperezida baracyabana baterana. Ntabwo uzi ibitero by'abanyabungo mu Rwanda. Ni za nyigisho mbi zokamya abantu, aho abantu bajya bakeka yuko niba badafite ibyo bafite ari ukubera bagenzi babo badasa nabo, noneho bikababamo. Igihe tuzabona ubuyobozi bwiza, bakeneye kurwana igihe kingana iki? Imyaka ingahe? Base tubahereza imyaka ingahe? Ni ukuvuga ntabwo wabaha imyaka, dusinyaniraho amasezerano. Abarwana bafite impamvu barwana. Igihe impamvu zituma barwana zaba zitagihari, imirwano izahagarara. FDR iravuga ko irwanya u Rwanda. FRN ni gute? Nese FDR yarwanya u Rwanda ikarurwanyiriza mu burasirazuba bwa Kongo. Ubwo niko bavuga. ADF kandi n'u Rwanda rwo ruvuga ko bibahangayikishije. ADF irarwanya Uganda. Red Tabara irarwanya Abarundi. Hariho bari abantu b'abaterabwoba muri Mozambique, bari Cabo Delgado, buriya barashaka no kugaba ibitero muri Tanzania ngo bubake karafayite ya Kisilamu. Afurika ikeneye kurwana kugeza ryari? Ni ukuvuga ntabwo Afurika icyo kibazo kikibaza. Icyo kibazo ndakibaza, ariko uburyo bwo kurangiza imirwano ni ukumenya ibyo abaturage bashaka ukabibaha. Reka dufatire urugero rw'Iburayi. Nta mugabane n'umwe kuri iyi si. Nkongera kandi butarajya i Burayi. Afurika imaze nk'imyaka 5 muri African Union bashyizeho umwanzuro witwa silencing guns. Yego, gucecekesha intwaro. Ahubwo zirarushaho gusakuza. Bizarangira bite? Niba Afurika abategetsi bose, abaperezida bashaka kwicara bati tugiye gucecekesha imbunda, uraka ubwo zisakuza, barazibishoboye kuzicecekesha? Oya, ni ukuvuga icyo ni icyifuzo, ntabwo ari itegeko bashyizeho. Byose byo barabishoboye. Bashyizeho icyifuzo, barabishoboye. Erega nakubwiye, buriya abantu baba bafite ikintu bashaka. Iyo abantu wabahaye icyo bashaka, ntabwo bashobora na rimwe gukomeza kurwana kandi babonye icyo barwanira. Kurwana ntabwo ari ibintu by'imikino, kurwana ntabwo ari ibintu byoroshye, kurwana ntabwo ari ibintu umuntu ashobora gukora yishimisha. Perezida Tshisekedi agize atya akaguhamagara kuri telefone, yego, akakubwira ati ndashaka ko tubonana, unyigire
ikibazo, nunyigira umushinga ushobora gutuma intambara yo muri Kongo ihagarara, bamugiriye nabi. ntabwo namubwira yuko ari ikintu cy'umushinga namwigira. Namubwira ijambo rimwe ryonyine, ambura imitwe yose yitwaje intwaro uko ari uzibaha, wumve abakurwanya icyo bashaka, ubundi intambara irangira. Niba hari intambara yoroshye kurangiza, ni intambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo. Iryo jambo ukoresheje, usibye akantu gato kanyuma ushyizeho, intambara yoroshye kurangiza n'intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo, ariko iryo jambo ryakoreshejwe na Trump ibyumweru 3 bishize, ngo niba ari intambara yoroshye kurangiza, ni intambara y'Uburusiya na Ukraine. Ntabwo nari nabyumvise ko yabivuze. Ngewe ibyo mvuga ibyo ari nta n'ikigaragaza yuko no myaka 5 azayirangiza. Oya, icyo nimo nkubwira cyo, intambara iri mu burasirazuba bwa Kongo, niba hari ikintu cyoroshye kurangiza, ni iriya ntambara iri mu burasirazuba bwa Kongo. Ngo si nko kuvuga ngo kuko singa byandi byo kuvuga ngo utabusya bwitubumbira. Ikada ntabwo ari ibyo ngibyo. Impamvu nabivuze, iyaba umutwe wa AFC M23 wavugaga ngo ntabwo twiteguye kuganira n'ubutegetsi buriho ngo duhagarike imirwano, icyo gihe byaba bikomeye. Uhawe ubushobozi ugahabwa ijambo, yego, y'ibyo ukeneye byose kugira ngo Afurika igire amahoro, igire n'iterambere, wakora iki? Ibintu 3 by'ingenzi. Ikintu icya mbere nakora ni ukuganiriza abantu bose bafite ijambo mu bihugu bya Afurika, kugira ngo twumvikane ku byo dukeneye, kugira ngo dushobore kugira icyo tugeraho mu ruhando mpuzamahanga nk'umugabane. Wakoresha nk'umwiherero? Umwiherero nta nubwo ari ngombwa. Njyewe nibaza ko ibiganiro, niyo byaba ari ibiganiro mpaka, bikaba ku rwego rwa Afurika yose, abantu bakavuga bati dore ibyo dukeneye ni ibi ngibi. Iyo abantu bamaze kuvuga bati ibyo dukeneye ni ibi, mugashaka uburyo bwo kubigeraho, noneho mugashaka n'ibikenewe kugira ngo bya bintu bigerweho, byanze bikunze bigerwaho. Nibaza ko ari ikintu cyoroshye, ntabwo ari ibintu bishobora kumara igihe kinini. Ubona imipaka izava? Ntabwo mbihamya kuko yenda iri fiziko ishobora icyo mpamya gishoboka nuko igihe cyose twaba twabonye yuko kuvanaho imipaka iri fiziko tubifitemo inyungu twese, buri muntu akabikora mu rwego rwo guharanira inyungu ze, kuko buriya umuntu ukuntu uko aremye, ni umuntu yireba akareba niba bimufitiye akamaro. Ni ikinyabuzima gishingiye ku nyungu. Yego, ni ikinyabuzima gishingiye ku nyungu. Igihe hakorwa politike ituma buri muntu wese abona inyungu ze ziri muri bya bintu byakozwe, ntawe utashyigikira uwo mushinga. Yego. Maître, ndagushimiye cyane. Murakoze cyane. Kandi wakoze, ndabizi tuganira ibintu byinshi, ubitane duhura nzongera gutungure tuganire. Nta kibazo rwose. Wakoze, ugira umunsi mwiza. Murakoze.